Sinzi ukuntu tuzabikora mu bantu, ariko kano kantu tuzakaganireho, kuko hari igihe nabonye nize kuvugana n'umuntu, numva abantu benshi dusanga byabaye parasite, byabaye positive side na negative side. Ntabwo turumva neza urukundo no gutinya Imana. Bamwe Abenshi batinya. batinya Imana, Navuga ati bakagaragaza ko bayikunda. Navuga ati kanjye kwisengera. Reka njye kwisengera. Uri kumva? Reka njye kwisengera, ntabwo namenye. Undi akavuga: "Reka njye gusenga." Urumva, uwo nguwo hari utinya Imana kubera azi urukundo rwayo, hari utinya Imana kuko we hari ukunda Imana kuko yayitinye. Hari uvuga ati: "Imana yangiriye neza. 2024 mu bashuti banjye benshi barapfuye, abandi barafunze. Ku bw'ibyo, Uwiteka we, uri mwiza, ngiye mu nzu yawe ngutambire." Uwo ni wa muntu rero. Uhimbaze, nkweshe icyubahiro. Uwo nguwo ni wa wundi utinya Imana akanayikunda. Noneho hari wa wundi rero ukunda Imana kubwo gutinya ko hari icyamubaho. Ajye kwisengera uyu munsi, reka njye kwisengera n'abamenye. Rero inshuti zanjye bakundwa badukurikira, ndagira ngo tuzagirana ibihe byinshi byo kuganira byiza cyane kuri ino channel yacu, kuko tuba tungurana ibitekerezo.